Ariko Mana we, bana bagiye ku ishuri, none imbuga ndabona yandariranye kubera imirimo myinshi, kujya gushaka amafaranga y'amashyirahamwe. Yewe Mana we, ntawe ngira ndeba. Si nzazana umukozi, nzabigenza nte? Ibi ngibi ngomba kubyigaho uko ngomba kubigenza. Nazana umukozi na ntibindeba uri hariya se? Nzazana uw'umuhungu, nzazana uw'umukobwa? Biba byanyobeye. Ariko buriya ntibindeba afite imitwe ari kunkina, kuko ntabwo yambwira ngo yarahindutse mu wundi mwanya ngo twubakire ngo mukankusi. Wasanga ubwo atanaraye imuhira, barayishagasha, ntawamenya. Sinagiye no kureba n'igihe yatahiye. Ariko ubu umwanzuro mfasha ni uwo guhindura konte yanjye iriya, akajya abona iriho ubusa, nkajya nzigamira abana banjye, kuko ejo byazambera ibindi bindi. Buri munsi uko abonye urufaranga kuri konte ngo bagiye ngo gukora umushinga runaka, kubera ko yabonye ibintu byose byakiriye. Ubwo mfashe umwanzuro ni uguhindura konte. Akose John, tuvugishije ukuri, turakuzura igisambo muri karitsiye, nta muntu utakuzi. Byawe ni inzoga n'amatabi. Ubu Fabiola uri kumutereta kugira uzamugire umugore, cyangwa ni ukumutesha umwanya w'ubusa? Ariko uzi ko njya musesa njyewe John. Ubwo se ubwo ibyo bisazi byaba byamfashe ngo ngiye kuzana umugore, byaba byamfashe biva? Ahubwo reka mbabwire, noneho mperuka kuza, ndagenda nyereka hariya ku Kivu, ndakibejya ngo ni uruganda rw'amabati. Abanyagikongoro we! Abo baranasaze. Se kakabari rero ko kwa Steve nako se nta n'abagabo, nta basore, nta ki se? Ndatahira aho ngaho nta n'umuntu n'umwe mbonye. Kiriya kizu ntabwo nakongera kukiraramo njyenyine. Ndabigenza utera? Ubuzima kabisa wapi. Ndabona uyu munsi nanone kiriya kizu ngiye kukiraranamo njyenyine. Nkomeze nisomera akantu, wenda naza kubona uri bunteturure rino joro, ariko simbizi kabisa. Noneho narumiwe, rwa rugo bazanyica n'ukwita Imana bimeruka kubaho. Njya nkubwira ko bazanakwica, kukwica gusa. Ntabwo yari asubiye kwa Fabiola. Noneho Mukankusi yanguye gitumo, ngiye gufata utunwa mana, noneho yaranjujubikanye, ariko dufitanye beef mana, namwimye ku nzoga mu kabari mana. Ese niwamuterese wewe, niwamuterese? Waba niki nayo nasize mana, nayo namuterezana nanjye mana we mana. Na Mutesi yagezeyo. Na nyina. Na nyina. Abo ushyiraho umukobwa we yarakwemeye. Niyo nifuza wanyira nayo namubwiye ngo nzamugure ngo. Burya cyo ubona cyo ni ikigoryi wa. Shariko. Kandi uba mu Kanevu. Oya. Ese ufite ahantu? Ariko si uyu muswera inzoga agira mana. Mubizi se simba mu ndage mana, mba namwe ngo ngira aho ku. None rwamwemereye? Mwabashinyaguza. Mana, uyu mutipe Oya. rero. Mwemerera amapariseri, mwemerera ikivu, mwemerera ariko ngenda. Uzi ikintu John uzazira? Umupapa kabisa. John azazira inzoga z'amafuti kandi akabeshya ibyo adagira. Ariyemera, ariyemera. Ariko ubundi ngo abakobwa baguca ikiwa. Oya mana. Ni ibituza se baba bareba? Reka mana, ururimi mana. Buriya yari yashyizemo itabi, nta tabi wari washyizemo. Nari mvuye mu kibaba mfite imisitari yatari. Ariko Ariko si ubu Mukankusi ndamukunda, ariko n'umugore wanjye Beatrice nawe namweretse ko nahindutse. Ariko se mbigenze nte? Ariko nagakwiye gukunda umugore wanjye w'isezerano. Mana we, noneho ndabona ubuzima bunyangiye neza, ariko nta n'impamvu yo kurira. Ubu mwanzuro namaze kuwufata, kuko ibibi byose nakoze nta na kimwe cyagezweho. Nica ubukwe bwa mukuru wanjye n'uruhire bube. Eric nakunze nawe mama mumbuze, na Jean nakunze nabwo mama mumbuze koko. Ubu nta kindi gisigaye, ngiye kwiyahura na mama mbure.